duhite twinjira mu butumwa buvuye imageragere. Hari abantu dufite vode bigana abakozi b'Imana bakavuga bati ubwo uriya muntu akoresha Bibiliya nkaba mbona byaragenze, nkaba mbona agafaranga karaje, nkaba mbona afite imbaraga zidasanzwe, impamvu abikora ni uko dufite abantu b'inzererezi batagira aho basengera, bagafata umwanzuro wo kwirirwa bazenguruka mu butayu. Umuntu akirirwa mu butayu ntatorera agira, ntagira aho abarizwa, akirirwa mu butayu. Ntabwo abantu bajya mu butayu bagiye gushaka Imana? Ntabwo bajya mu butayu bagiye gushaka Imana. Ugiye gushaka iki? Hari n'umuntu ujya mu butayu akavuga ngo ngomba kuhava nabatijwe mu mwuka wera. Ari na ati byange bikundi ndava amatije mu mwuka wera. Icyo gihe hari n'igihe avuga ati birangira n'imyuka mibi yamuvangiye akavana indi myuka ngo ni umwuka wera. Buriya ibyumba biriya byumba akenshi Satani afiteyo abakozi benshi bafite imbaraga z'imyuka mibi. Uzasanga abantu baba muri ibyo byumba abenshi bajyayo bakurikiye ubuhanuzi. Bwire nago Imana iduha ishuri ry'inzara. Inzara nago Imana yakwigisha umuntu ibintu itazamugira. Ibintu itazamubaza. Byumba abantu bajya mu byumba, abantu bajya mu misozi, abenshi baba bashaka basaba Imana amafaranga. Abenshi baba bashaka Imana ibahereze umbyaro. Abantu rero bari kwigisha inyongezo. Inyongezo ni iyihe? Ni ugukura kurwa ku cyavu, ni ukubona imodoka, ni ukubona visa, ni ukujya muri Amerika. Ngewe ntabwo mvuga ubutumwa vode ngo abantu bankunde. Mvuga ukuri, ni nayo mpamvu mfite abanzi benshi. Abanzi benshi ndabafite kabisa. Reka ngushimire udukurikiye ku Isezerano TV, ni by'agaciro gakomeye cyane kuba ugarutse kuba natwe. Reka kandi ngushimire ko wahisemo Isezerano TV. Turacyari mu bihe bya Noheli rero, n'ubundi reka nkubwire ngo Noheli nziza, kandi nkwifurize kuzagira umwaka mushya muhire w'2022. Aho waba uherereye hose, waba uri hano mu Rwanda, mu Burundi, cyangwa se muri diaspora mu bice bitandukanye by'isi. Kuri kamera n'ubundi ndi kumwe na Shafi, twishimiye kongera kubana nawe. Imana ibahe umugisha kuba mwadutekereje kandi ihabwe icyubahiro. Kandi twishimiye no kuba kuri kamera za Isezerano TV. Amazina nk'ibisanzwe nitwa Ndayisenga Shafi, ku batanzi cyangwa se kubambonye bwa mbere, ndi umugabo ndubatse, nuruka Nyarufunzo, ndi umukristo, ndi umuvugabutumwa. Yego. Nyarufunzo nahagane. Nyarufunzo ni mageragere. Mvuye mageragere. Mvuye mageragere. Mvuye mageragere uzanye ubutumwa. Mvuye mageragere nzanye ubutumwa. Shafi, ni iki cyifuzo uri gusengera cyane muri iyi minsi? Kavuga uti iki kintu rwose ndi kugisengera kandi ndi kumva nshaka ko Imana ingirira neza. Buriya cyifuzo ndi gusaba mfite muri ino minsi, ndi gusaba kugira ngo Imana impe amatwi. Hari umuntu ushobora guhita uvuga ari afite ntago yumva se. Tugendeye ku ijambo ry'Imana rivuga ngo impamvu bareba ntibasobanukirwe n'uko bafite amaso ariko ntibarebe, bafite amatwi ariko ntibumva. Hari amatwi y'umwuka Imana ishaka ko tugira. Buriya iyo ubwiye umuntu ukabwira iki, ufite abana babiri umwe umubwiye ikintu ukora iki ngiki, arakubwira ngo ndagikora, ariko wajya kureba ukabona ntago agikoze, amaze nk'iminsi ngaho atagikora. Ubwiye undi ati kora iki ngiki, arakumvishije wese agikora. Abo bana babiri baratandukanye. Hari umuntu wumva agahita abikora, hari n'umuntu wumva agatinda kubikora cyangwa se ntanabikore. Evode buriya numvishije ibintu byinshi, ariko byose kubishyira mu bikorwa ntago nari nabishobora ngo ngere ku rwego mbishyira mu bikorwa. Ndi gusaba Imana rero ibyo numvishije by'umumaro Imana ishoboze kubishyira mu bikorwa. Icyo cyifuzo cyaje gite se? Icyo bita amahame. No, kubera yuko kugira ngo tujye mu ijuru hari amahame tugomba kubahiriza. No kugira ngo tubabakire tubone amafaranga hari amahame agomba kugira gute kubahirizwa. Ayo mahame rero iyo utashyize mu bikorwa ntabwo ubona icyo ngicyo ushaka. Kandi kubahiriza ayo mahame niko kwiyemeza ugakora icyo kintu, bigatuma n'icyo kintu ushaka kigera gute kigerwaho. Niko kugira na ya matwi nakubwiraga. Kandi umuntu nubona abantu bakomeye muri nosi. Nubona abantu bakomeye muri nosi ni abantu bafite amatwi bashyira mu bikorwa ibyo bumvishe, bashyira mu bikorwa amahame bagiye bamenya runaka, niho hantu nibo bantu bagiye bakomera ku isi. Kuko umuntu wumvira nyine niwe hahirwa wemera atabonye, niko birivuga. Tomawe yari yanze kwemera, kandi natwe iyo dushyize mu bikorwa icy'ijambo ry'Imana itubwira nicyo gituma tuba abakiranutsi. Utabishyize mu bikorwa ntago uba umukiranutsi. Nibwo rero niyo mpamvu mfite icyo cyifuzo. Yego. Aha, reka noneho duhite twinjira mu butumwa buvuye imageragere. Okay, kadusenga Imana idushyigikire. Mana turagushimiye ko udukunda, utwitaho, uraturengera buri munsi,
uturwane intambara tuzi nizo tutazi duciye bugufi ngo ishyirwe hejuru tubure abari bo garagara cyubura cyacu kibura ari cyabacyo kiganza uganze mu ntekezo zacu uganze mu byo tuvuga uganze mu mitekerereze yacu duciye bugufi ngo izangira ishyirwe hejuru tuyobore mu ijambo mwuka bera tuyobore mu byo tuvuga no mu byo dutekereza ibitekerezo byose birwanya imana tubikubise hasi mu izina rya Kristo Yesu udushoboze mwami kuvuga ibyawe kuko bikomeye ariko iyo udushoboze tubasha gukora iby'ubutwari iyo udushoboze dukora ibyaba birenze ubwenge bwacu turakwinginze rero ngo imbaraga z'Imana ziganze kandi zidukoreshe kuko twemeye kudukoresha urakoze kutwumvishe twabisabaga Imana ni mu izina rya Kristo Yesu amina yego murakoze tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana cyangwa se ku butumwa Imana yaduhaye yabageneye muri no minsi abantu badukurikiye Imana yamaye ijambo rivuga ngo nkubaze wowe udukurikiye urinde imbere y'Imana abantu benshi evode bakorera Imana bata Imana itabazi kandi bitwa ko bayikorera urumva icyo ni ikibazo gikomeye cyane muri Bibiliya hari ahantu hatagaragara uburyo Yesu hari abantu azabwira ngo bazashinga urubanza bageze imbere ya Yesu bamubwire ngo ko twahanuye mu izina ryawe tukakora ibitangaza mu izina ryawe n'uyu munsi ibitangaza birakorwa n'uyu munsi abarwayi barimo barakira kandi abari kubakiza bari kuvuga mu izina rya Yesu twaririmbye mu izina ryawe hari abantu benshi dufite amajwi meza cyane ndetse abantu bakavuga ati nta muntu niba ijuru ribaho ni wowe uzarijyamo mbere ariko abantu benshi bari gukorera Imana itabazi kuko bamwe bazashinga urubanza bavuge ngo twakoze ibitangaza twasenze mu izina ryawe twiriwe mu butayu tujya kanyarira kizabonwa na Samatare ahantu hatandukanye ariko bari gukorera Imana itabazi ni gute umuntu akorera Imana itamuzi ni igihe ukorera Imana wishushanya ukora ibintu binyuranye n'ibyo wizera icyo ni igihe ukorera Imana isa nkaho itakuzi niba ufasha abakene ubafasha kugira ngo bakurebe ubafasha kugira ngo bagushime ubafasha kugira ngo wereke isi yose ukajyana kamera kugira ngo wabone ko wafashije abantu niba usenga Imana ujya kanyarira ugatanga itangazo kujya gisenga amasengesho y'iminsi 40 ukabwira abantu bose isi yose ukayimenyesha kuzasenga ayo masengesho kandi biri vuga ngo nimusenga mujye mwinjira mu cyumba mukinge muherere mubwire se wo mwijuru niba ufite ibibazo uri mu bigera gezo igituma birwana wenyine utari kumwe n'Imana nuko wirwa uvuza induru ukabwira Imana ngo warandetse ugatakira abantu bose babwira ko inzara ikwishe ariko Bibiliya ivuga ngo ibyo dukenye ibyo twifuza ibiduhangayikisha bimenywe na Data wa twese wo mu ijuru abantu benshi bakorera Imana itabazi icyo ngicyo ni ikibazo gikomeye cyane nono Imana yambwiye ngo ngubaze ngo urinde imbere y'Imana ese uri imbere y'Imana uri umugaragu wayo ese imbere y'Imana uri umusambanyi imbere y'Imana si uri umujura ese imbere y'Imana ni kubona nk'umurozi ese Imana ikubona nk'umwicanyi hari abantu Imana ibona nk'abicanyi kubera yuko bicisha akanwa kabo ugasanga aho bicaye baravuga bene se aho bicaye barasebanya aho bicaye baravuga amagambo y'ubupfapfa nta mwanya afite wo kuganira ijambo ry'Imana nta mwanya afite wo guhugura wabonyeho ikosa ahubwo afite umwanya wo kumusebya no kumuharabika ese imbere y'Imana Imana irakubona ite Imana irimo irakubona ite aho ntizi kuri umusambanyi hari igihe ukora ubusambanyi ukabikora no mu ntekerezo abari abantu kwikinisha byamaze umuntu agakora n'umusambanyi sambanye mu bitekereza akabitekereza hari inzozi abantu barota bagasambana mu nzozi icyo gihe Imana ibikubona nk'umusambanyi biravuga ngo tukibitekereza ibarangije kubona ko twakoze n'icyo cyaha ugitekereza gusambana Imana yabarangije kubona nk'umusambanyi hari igihe Imana rero hari igihe umuntu yihumuriza mu mutima we akihesha amahoro nyamara Imana hari ukundi kuntu mubona bitandukanye nuko we ameze ariko nuza Imana yambwiye ngo baze ngo urinde imbere y'Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu byakozwe n'intumwa ibice 19 umurongo wa 13 kugera kwa 15 n'uwa 15. Ibice 19 byakozwe n'intumwa 13 n'uwa 15 haravuze ngo ariko inzererezi zimwe zo mu Bayuda nazo zirukanaga abadayimoni zihimbira kuvugira izina ry'umwami Yesu kubatewe n'abadayimoni ziti ndabategetse mu izina rya Yesu uwo Pawulo avuga bukeye abadayimoni arabasubiza ati Yesu ndamuzi na Pawulo ndamuzi na Pawulo ndamumenye ariko mwebwe muri bande ahangaha Imana itugire neza ahangaha ijambo tubonye riri mu byakozwe n'intumwa ni ijambo rigaragaza uburyo Pawulo
Pawulo arimo arigisha ahantu hagiye hatandukanye, hari ababonaga ibitangaza akora, Imana imukoresha bigiye bitandukanye, byari bitangaza bikomeye cyane, byari bitangaza n'agatamboro yahanaguza ibyunzwe, abantu bakajyana akagirukana abadayimoni, byari bitangaza ku buryo naho yatambukaga igicucu cyakizaga abadayimoni bavaga mu bantu, byari bitangaza yirukana yakizaga abarwayi akirukana abadayimoni, ngo abantu ngo babirebe baratangara, abantu babirebe batangarira Imana imurimo, abantu babirebe ngo bagitangara, ngo barebye ikimutera kubikora, babona ruko ari izina rya Yesu, ngo nabo bihangishwa kugira ngo bamwigane. Hari abantu dufite vode bigana abakozi b'Imana bakavuga bati ubwo uriya muntu akoresha Bibiliya nka bambona byaragenze, nka bambona agafaranga karaje, nka bambona afite imbaraga zidasanzwe, impamvu abikora nuko avuga Yesu, impamvu abikora nuko yize teoloji, impamvu abikora nuko, impamvu asengera abarwayi nuko yitwaza izina rya Yesu, bakigana abandi bantu bagashaka kuba abapasiteri atari umuhamagaro wabo, bakigana abakristo uko bakizwa, aho kugira ngo wigane uko abarokore bambara, ahubwo wakizwa Imana ikaguha ukugenda nk'uko umukristo agenda, wiganye uko abakristo bakizwa byakugora kuko ntiwanabishobora. Ariko Paul yaravuze ngo dushobozwa na Kristo uduha imbaraga, igihe cyose wakire Kristo umwami n'umukiza ukakira umwuka wera muri wowe nk'umuyobozi akinjira muri wowe akakuyobora, icyo gihe akubashisha no gukora, akubashisha gukizwa, akubashisha gukora ibitangaza, akubashisha gusengera abarwayi. Ngariko ngo hari abasore b'inzererezi, dufite abantu b'inzererezi batagira aho basengera, bagafata umwanzuro wo kwirwa bazenguruka mu butayu. Umuntu akirwa mu butayu ntatorera agira, ntagira habarizwa, akirwa mu butayu asenga Imana ngo n'ubundi ntacyo bamurusha. Ubwo butayu yirirwamo ni ahantu hirirwa imyuka mibi mu butayu. Ubundi mu butayu, ubutayu bibiri tugaragariza iki mu butayu? Bibiri avuga ngo umwana arakura agwiza imbaraga, ngo akimara gukura, ngo Imana yamujyanye mu butayu ngakurirayo, ngagwiza imbaraga, yaratunzwe n'ubura, ubuki bw'ubura n'inzige. Uwo ni Yohana wavugwaga mu butayu nta kintu cyiza kibaye, ahubwo habaye intambara. Abantu bagenda ngo bagiye mu butayu gushaka Imana, nyamara Imana ntiba mu butayu nk'uko baba babivuga. Urumva iyo bakorera ntibayizi, iyo bakorera ntibaza hiba, iyo bakorera ntibaza aho bayishakira. Ariko buriya abantu bahamagara Imana batazi na nimero yayo. Waruzi Imana ifite nimero yayo. Imana ifite nimero yayo. Umuntu ajya guhamagara Imana atazi na nimero yayo. Imero y'Imana ni iyihe? Nukugira, nugukora igikorwa kiguhuza n'Imana. Nafite igikorwa kiguhuza, nafite igikorwa kimuza nawe Vode, nago twabonana. Twabonana bivuze ngo mbaye ncuruza nk'amakara cyangwa ncuruza nk'inyanya cyangwa ncuruza ibintu runaka, ntiwaza nguze kuko utari muri iyo business, ntitwabonana. Birasaba ngo tugire igikorwa kimuza nayo kugira ngo tubonane. Abantu rero bakeneye kugira ibikorwa bibahuza n'Imana kugira ngo bagirane, bahorane n'Imana, babonane n'Imana. Abantu bashaka kubana n'Imana badafite ikintu kibahuza n'Imana. None se Shafi, tukiri hafi aho ngaho, uvuze ibintu byo mu butayu, kuba abantu birirwa bazenguruka mu butayu. Yego. Ntushaka guca abantu mu butayu. Ubutayu ntabwo ari bubi, ariko tujya mu butayu tugiye gukora iki? Ntabwo tujya mu butayu tugiye gushaka Imana, kuko Imana biravuga ngo kubizera Imana izagendera muri twe. Gatoya, ntabwo abantu bajya mu butayu bagiye gushaka Imana? Ntabwo bajya mu butayu bagiye gushaka Imana. Ugiye gushaka iki? Ubugiye mu butayu ugiye kurwana. Ubugiye mu butayu ugiye kurwana nande? N'abadayimoni. Rero abantu, hari n'umuntu ujya mu butayu akavuga ngo ngomba kuhava n'abatijwe mu mwuka wera. Ari na ati byange bikundi ndava mbatije mu kabari. Icyo gihe hari n'igihe avuga ati birangira n'imyuka mibi yamuvange akavana indi myuka ngo ni umwuka wera. Kuko mu mwuka mu butayu siho tujya gusaba, siho tujya gushaka Imana, ahubwo tuhajya tugiye kwirukana imbaraga, tugiye kurwana na Satani, tukabwira Imana ati Satani turamuteye no mu birindiro. Kuko mu butayu haba imyuka mibi itandukanye, hari abahasambaniye, hari abajya kuharogera, hari abajya gukora ibintu bigiye bitandukanye. Iyo myuka rero iyo tugiye mu butayu tuba tugiye guhangana n'izo mbaraga zose z'umwijima, tuba tujyayo tujyanye y'imbaraga, ntitujyayo tugiye gushaka imbaraga. Niyo mpamvu iyo abantu bagiye mu butayu badafite imbaraga ngo bagiye gushaka Imana, ni naho hantu bakura ikintu bita ivangirwa. Ugasanga umuntu yari umuhanuzi afite umwuka w'Imana, ariko kubera kwirirwa mu butayu, kubera kwirirwa mu byumba, ugasanga yaranduye, ugasanga imyuka mibi yaramwinjiye. Kubera iki imyuka mibi imwinjira? Agenda afite intege nkeya, kubera ko atagiye agiye kurwana ya myuka mibi ikamwinjira, kuko nta mbaraga afite zo guhangana n'iyo myuka mibi. Tujya mu butayu dufite imbaraga, tugiye guhangana n'izo mbaraga z'imyuka mibi, tukabwira Satani uti twaguteye no mu birindiro byawe. Ni ikigaragaza ko dufite imbaraga. Bibiliya ivuga ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Ahandi hantu abantu bapfira kandi bapfira ari benshi ni ahantu bita mu byumba Evode, mu byumba by'amasengesho. Iyo tuvuze ibyumba mu byumba, hari ibyumba ADEPR ifite
bitandukanye byo n'icyumba cyo gatatu icyumba cyo kuwambe cyase n'indi minsi ibyo byumba bya bitandukanye icyumba cyiza cyemewe ni icyumba kiba gifite umupasteri runaka ukirimo ugihagarariye mwabira byumba bifite abapasteri baba bahari kandi ibyo byumba icyumba kidafite umushumba akenshi kikunda kuvangirwa kubera ko mu byumba aho hantu satani yahagabye ibitero kandi ntago babizi usanga wenda uretse muri ibi bihe nyine bya covid usanga abantu babigira ibyumba mu rugo iwabo kandi ugasanga ni ibyumba bizwi bikomeye abantu bajya gusengeramo buriya ibyumba bira byumba akenshi satani afite abakozi benshi bafite imbaraga z'imyuka mibi izo mbaraga z'imyuka mibi ugasanga urabona uzasanga abantu ba muri ibyo byumba abenshi bajyayo bakurikiye ubuhanuzi kugira ngo bumve ngikimana igira gute ivugana nabo uyu munsi hari imyuka tujya tuvukunda kuvuga yabarangi imyuka mibi imyuka yabarangi cyangwa se imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere ahanye ahantu ho mu ijuru iyo myuka ibiri connection nyine ibiri connect kukwita kubwira ikurondora imana ukuntu imana ivuga nuko imana zuko satana avuga baratandukanye imana isa umuntu ataka umuntu isa ku isa ntago ibirimo iravuga ivuga ibishatse ibishatse ntinavuga hari n'iyo ujya kureba ngo ivuge ntinavuge ariko iyo myuka iyo ugiyeyo nubwo baraguhanurira nubwo wavaho ngaho ukongera ukagaruka nabwo barongera bakaguhanurira nubwo wagaruka ukongera ukagira bakubwira bahora bakubwira bakurondora kandi ibyo bakubwiye biba ari byo iyo myuka rero abantu bakunze gukururwa nabyo bavuga ngo ni Imana kuko babarondoye bakabanurira ibintu hari n'igihe bisohora ariko abantu bakararurwa nuko ibyo bintu birimo biraba birimo biranasohora bakagenda bapfira mu butayu ugasanga niho bahanuriye ko ingo zisenyutse niho bahanuriye ngo ko bari mu ishuri ngo batagomba gukora ngo bari mu ishuri hari ibintu byaje ngo umuntu ngo ari mu ishuri ngo ry'inzara ngo umuntu ngo ari mu ishuri ngo ry'ubukene akanga gukora ngo ari mu ishuri ngo n'ubundi nubwo yakora amafaranga ne yawe iryo shuri yarivamo adakoze ubundi reka mbabwire nago Imana iduha ishuri ry'inzara inzara nago Imana yakwigisha umuntu ibintu itazamugira ibintu itazamubaza cyangwa se ibintu atazakoresha muri ibyo gi umuntu yiga kugira ngo abone ubumenyi ubwo bumenyi azagere gute azabukoresha none se Imana iratwigisha ishuri ry'inzara ishuri ry'ubukene ubwo bukene niyo nzara biza tuzabikoresha hehe muri runo rugendo ikintu Imana itwigisha Yesu abana n'intumwa abigisha imyaka itatu ntabwo yabigishaga inzara yabigishaga ijambo ry'Imana yabigishaga ubwami bw'Imana iryo ni ryo shuri ry'Imana biravuga ngo mugende mwigisha abantu kwitondera ibyo nababwiye kugira gute kwitondera muhindurira abantu kubiki abigishwa niba ari ikintu dukeneye kwigishwa ubwami bw'Imana dukeneye kwigishwa Yesu nitumara kumwigishwa tugende duhindure abandi ntabwo dore tuzajya guhindura abandi ngo tubigishe inzara natwe ngo kuko ariyo twize ntabwo tuzajya kwigisha abantu ubukene ngo tubigishe ubukene ari nayo mpamvu abo bantu bize ngo ishuri ry'inzara ngo ishuri ry'ubukene bafite ubutumwa bw'uko Imana itanga imodoka bafite ubutumwa ngo bw'uko Imana itanga imodoka Imana ikura abantu mu nzara Imana yicaza abantu n'ibikomangoma ikabicaza ikabakora kucya bikabicaza n'ibikomangoma Imana itanga visa Imana ijyana ikujyana iburayi Imana ubwo butumwa ntabwo ari ubutumwa bujyana abantu mu ijuru ni ubutumwa ahubwo bukundisha abantu iby'isi kugira ngo n'abakizwa baze bakijijwe ubukene badakijijwe ibyaha baze bakizwe bagamije kugira ngo babone bwa butunzi uri muri igisha Satani rero yatunyaze yaratwibye abantu bari gukizwa abantu bari gushaka Imana uzareba abantu birukanka mu byumba abantu birukanka mu byumba abantu bajya mu byumba abantu bajya mu misozi abenshi baba bashaka basaba Imana amafaranga abenshi baba basaba ko Imana ibahereza umbyaro abenshi baba basaba ko Imana ibambika abenshi baba basaba Imana amazu kubera iki abajya ngo baba basaba Imana urumva ko ari ibintu binyanye vode niba tujye mu tatu tujye kurwana na satani n'imyuka mibi bo bakajya bagiye gusaba ayo mazu n'ibiki byose nicyo gituma rero abenshi bagenda barushaho kuvangirwa kubera ubutumwa bagize gute bagiye bumva bize ishuri ry'inzara biga ishuri ry'ubukene biga ishuri ryo kubura amazu n'amamodoka ngo barivuyemo babonye bya bintu bagira ngo noneho Imana niyo ntego yabavaniye mu byaha intego yatumye Imana idukura mu byaha si kugira ngo iduhe amamodoka icyatumye Imana iduha agakiza si ukugira ngo iduhe amazu sino kujya iyo ngiyo ni impamba y'urugendo kandi impamba ntiyatuma twibagirwa intego y'urugendo yo kujya mu bwami bw'Imana none se Shafi yego hari ibintu uri kuvuga ngiye nka wenda ntari gusobanukirwa neza yego kuba umuntu avuze ko ntago wemera ko habaho ishuri ry'inzara cyangwa ishuri ry'ubukene ntago iryo shuri ribaho umuntu ahura n'inzara bitewe n'ubuzima abayemo cyangwa n'ingaruka zaho yavukiye urugero niba utarize ukaba nta n'umuntu muziranye uzaguha akazi
byange bikunda uzahura n'inzara cyangwa uzahura n'ubukene kubera ko wabuze akazi uzahura n'ubushomeri icyakabe niba warize warize ufite amashuri ya ukaba utarabona akazi ntagara kuri mu ishuri ryo kubura akazi ry'ubukene ahubwo ubwenge wize n'ubumenyi ufite bukumara iki kutashaka kudashaka uburyo ukoresha ubwo bwenge Imana yaguhaye kugira ngo ubone nako kazi buriya simvuze ko ubushomeri butabaye vote simvuze ko n'inzara itanabaho ariko tukwiye kumenya nino jambo Salomo yaravuze ngo habaye igihe cy'inzara n'igihe cyo gusonda n'igihe cyo kujyugahaka igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kudaba igihe cy'ubukene n'igihe cyo kubona iki amafaranga Imana yanyuranyije ibihe kugira ngo ikomeze kwitwa iki Imana ijya yemera ko inzara itugeraho ijya yemera ko n'ubukene butugeraho ijya yemera ko tubona n'amafaranga ijya yemera ko tuba abakire ijya yemera ko tuba n'iki n'abakene igihe cyose turi hano ku isi Imana inyuranye ibihe uyu munsi ubukenye ejo ukazakira uyu munsi ubushonje ejo ukazajya ukagera gute ugahaga uyu munsi uburi muzima ejo ukarwara iyo ibyo biherera Imana yashyizemo no kugira ngo abantu batayimenyera buriya kuba abisirayeli baricwaga n'inzara mu butayu suko Imana yabuze ikibaha cyo kurya ahubwo yagira ngo n'inzara bayumve none izanabagaburira bamenye ko byose Imana ari bitanga yabaremeraga ishimwe mu mutima wayo ibiba byose mu buzima bw'umuntu ni ukugira ngo duhore dushima Imana tumenye ko ibintu byose tubona biva ku Mana waba usenga waba udasenga ibintu byose tubona muri ino si biva mu kuboko kw'iki kw'Imana ariko ubwo bukene n'iyo nzara n'ibyo bintu byose duhora nabyo bitunaniza ntago ari ishuri Imana itwigisha ahubwo Imana itwigisha ijambo ry'Imana kugira ngo tumenye ukuri tujye kwigisha abantu tubahindure kuba abigishwa niryo shuri ry'Imana Imana itwigisha naryo kintu ishaka ko tumenya tugasobanukirwa none se ko hari ijambo bakunda gukoresha ngo Imana ikura ku cyavu iki cyavu Imana ikuraho ni iki cyangwa nta nubwo iryo jambo ryemera ndabyemera ko Imana ikura ku cyavu ariko gukura ku cyavu kw'Imana ni inyongera Bibiliya ivuga ngo mushaka ubwami bw'Imana gukiranuka kwayo ibindi byose muzagera gute muzabyongererwa hari igihe abantu rero bafasha ubutumwa bigisha bigisha inyongeza aho kugira ngo bigishe ikintu nyirizina ubutumwa nyirizina aho kugira ngo bigishe ubutumwa nyirizina Imana yabahaye ahubwo bari kwigisha bya bindi tuzongererwa bya inyongeza urabizi ntabwo umuntu yakongeza utaguze abantu rero bari kwigisha inyongeza Inyongezo ni iyihe ni ugukura kurwa ku cyavu ni ukubona imodoka ni ukubona visa ni ukujya muri Amerika ni ugukiza indwara n'ibitangaza n'iby'Imana ikora izo ni inyongezo ariko ubutumwa nyirizina ni ukugira ngo tumenye ukuri kutubature guduhindurira abantu kuba iki abigishwa none se ko izo nyongezo abantu bazibona bazibabwira kandi bakazibona yego inyongezo abantu barazibabwira kandi bakazibona nibyo Kumana ariko tugiye kuzirikana yuko n'abapagani izo nyongezo bazifite abantu badasenga Imana bafite n'inyongezo kuturusha babona amazu kuturusha babona amamodoka kuturusha baratunze barahinga bakaneza rimwe na rimwe bakagera gute bakaturusha niba rero tugiye kwigisha ubutumwa tugaragaza yuko ubutumwa twahawe ari ukubwira abantu ko Imana itanga amamodoka n'amazu n'ibyo kurya icyo gihe ubutumwa tuzaba tuhinduye ubusa tuzaba dutesheje agaciro urupfu rwa Kristo Yesu Yesu ntabwo yapfuye ngo tubabakire Yesu ntabwo yadupfiriye ngo tubone amamodoka ahubwo Yesu yadupfiriye kugira ngo tukurweho urwandiko ruturega rucibwe ruradupfiriye kugira ngo duhinduke abakiranutsi kubwo kumwizera igihe twigisha abantu yuko gukizwa ari ukubona indamuzo mu isi ari ukubona izo nyongezo twavugaga tuba dutesha agaciro amaraso ya Yesu ari nayo mpamvu Yesu azababwira ngo sinigeze mbamenya kubera icyo azababwira ngo sinigeze mbamenya nuko ubutumwa bigishaga atari bw'Imana izaba yabahaye nuko ubutumwa bigishaga batigishaga Kristo kuko Kristo niwe Imana ishaka abavuga butumwa babwiriza nta bindi bijyanye no gukunda iby'isi no kurarikira iby'isi uyu mubiri uzabura ibintu bigisha n'ibifasha uyu mubiri kandi uzaza ninyo nyamara dukwiye kwigisha ibitagaragara tubona tubiheshejwe no kwizera amaraso ya Kristo kuko ibyo bizaba iteka ryose biranarinzwe aho inyenzi n'ingese bitagera kubera yuko ibyo nibyo bifite agaciro kuruta ibyo tubona mu isi nose ubundi kuba umuntu yaguhanurira ibyo ngibyo hari ikibazo kibirimo kuba umuntu yaguhanurira ibyo ngibyo imodoka nibyo bintu hari urubanza nta kibazo kibirimo kuko wenda n'igihe uwo muhanuzi abiganura Imana yabimuhaye ari ukugira ngo ugire ihumure mu by'ukuri Bibiliya yuzuyemo ijambo rikunda kuvuga ngo ntutinye ntukihebe kuko Imana yagiye ibyandika cyane nuko abantu benshi bakwiye kutinya bakagira ubwoba kubw'ubuzima tugenda ducamo nyamara igihe turi mu bigeragezo igihe turi mu bukene dukwiriye kubona ubunini bw'Imana yacu kuruta uko twabona ubunini bw'ibigeragezo
bituri imbere dukwiye kubona ugukomera kw'Imana kuruta uko twabona gukomera kw'imisozi n'ibibazo n'ibigeragezo biri imbere yacu kuba rero Imana muhanuza duhanura cyangwa se Imana ikamutuma ikatubwira amazo n'amodoka n'ibiki byose n'uduhenda abana kugira ngo tudacike intege n'utuntu Imana itubwira kugira ngo dukomere dukomeze tuyikorere tuzi neza ko tutazasonza tuyikorere tuzi neza ko nayo amamodoka abantu bifuza nayo tuzayabona ariko nibikwiriye kuba intego y'ubutumwa ngabana ari byo bashyiraho umutima abwiriza ubutumwa intego ari ukubona imodoka abwiriza ubutumwa intego ari ukubaka etage oya ibyo ngibyo vuba ibyo ngibyo tuzayibona umva ngewe mvuze ibintu nzatunga hano kuri kamera n'abantu bashobora gutuvuga turi umusasi kuko ibintu nzabona muno murimo wivuga ubutumwa ni ibintu bikomeye cyane nta n'umuntu muri kino gihugu urabitunga yes urumva rero ntago ari byo nkwiriye kugira ubutumwa ngo mbwire abantu ko Imana itanga inzu itanga indege oya indege tuzazibona tuzazitunga za private jet tuzatunga ibintu bikomeye cyane tutayitwana tutabyabona n'undi muntu rero wese nitwumvira Imana tukayikorera tukagendera mu mucyo tukakoresha ukuri tukabwiriza ukuri Imana y'ubwayo ntago izadusezera Imana masa yavuze ngo iki yaravuze ngo umuntu nankorera data azamuha icyubahiro iravanga abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha mukora ibyiza badacogora iravuga ngo abubaha Imana ingororano zabo n'icyubahiro n'ubukire iravuga ngo umugisha w'Uwiteka atanga uzana ubukire bwinshi kandi ntabwo yongeraho iki umuvumo ubwo rero gukorera Imana harimo umucyubahiro harimo ubukire harimo amafaranga ibyo byose birimo ariko abantu ntabwo bagize gute babyumva bashaka ibya hafi kuko iby'Imana bikunda gutinda kugira ngo Imana irebe ko tuyigumaho ibya Satani ibyo biriruka byatari ibya Satani biriruka ariko iby'Imana bikunda kugenda gahoro kuko Imana nta muntu bisiganwa nawe yego ubwo rero ndumva twakomerezaho rino jambo twaganiraga uburyo abantu bakorera Imana itabazi itanabasobanukiwe abantu bazashingura banza bavuga ati ko twakoreye mu izina rya Yesu akababwira ati sinigeze mbamenya ariko tuvuga abakristo b'inzererezi bagenda bahari muri uno murimo tuvuga nanone uburyo hari abantu tujye kuvuga noneho bayikorera Imana ibafata nk'abagaragu kandi bakwiriye kuba abana b'Imana niba dukorera Imana turi nk'abagaragu niba dukorera Imana turi nk'abakozi gusa umukozi yakoze arahembwa akagira gute agataha nicyo kintu kiranga umukozi buri umukozi nagahabwa umurage umukozi nagahabwa umunani iyo akoze ahita abona ihembwe bwe agataha hari abantu rero bakorera Imana bakabona ibihembo byabo bari ku isi urugero abantu hari abantu bajya kubwiriza mbere yo kujya kubwiriza ubutumwa akabanza agaca amafaranga tugiye kubwira mukozi w'Imana turashaka kuza kutubwiriza aye mufite angahe tudufite ibihumbi icumi reka ibihumbi icumi ni makeya duca mirongo itanu bakatangira bakajya mu biciro ubutumwa Kristo yaguhaye utangiye kubugira ikiguzi uragenda ubuvuge abantu bihane banakizwe ariko ibihembo byawe urahita ubibona aho ngaho uri gukorera Imana nk'umukozi uri gukorera Imana nk'umugaragu ubwo rero nta kintu uzabaza kuko uri umugaragu uri n'umukozi ariko niba ukorera Imana uri nk'umwana wayo ntuzita kuri ubwo buke ntuzafata ubutumwa bwa Kristo ngo uhindure ikiguzi icyakoza simvuze yuko umuntu adakwiriye gushyigikira umukozi w'Imana umukozi w'Imana igihe cyose umukozi w'Imana aje kubwiriza ubutumwa habaye ikintu bita guherekeza na Paul baramuherekeza Paul yaravuze ngo niba tubahaye iby'umwuka namwe mukwiye kuduhereza iki iby'umubiri ariko si itegeko Paul araho yavuze ngo ndemera nkaboha amahema kugira ngo ubutumwa bwa Kristo butagibwaho umugayo ndemera nkayaboha yabuhaga amahema ari intumwa bamuha amafaranga akajya kuyaha abakene kubera icyo atabakacaga amafaranga ni ukugira ngo atagira umuntu uvuga ngo Imana impamvu avuga ubutumwa ni ukugira ngo abone amafaranga akirinda icyo kintu ariko arababwira ngo si uko ntabyemereye yuko mumpa amafaranga bivuze yuko tubyemereye ariko si tukwiriye kubigira itegeko biravanga ibisitaza n'ibizabura ariko ubizana azabona ishyano dukwiriye rero kwirinda gushyira igisitaza mu butumwa tuvuga hari abavuga ubutumwa mw'indirimbo ugasanga abahanzi guca amafaranga mu bahanzi byabaye nk'aho ari ibisanzwe ariko umuntu nkurikiye w'umuhanzi uzabona kino kiganiro ngiye ntabwo mvuga ubutumwa vode ngo abantu bankundi mvuga ukuri ni nayo mpamvu mfite abanzi benshi ndabafite kabisa ndabafite ariko banyanga bankunda nzavuga ukuri niba uri umuhanzi udukurikiye ndabizi ko amafaranga uyakeneye ariko amafaranga Imana iza uko Imana yaguhaye amafaranga yo gukora indirimbo ukajya muri studio ni nako izagutunga utazi uko igutunze
izagutunga ishobora gukoresha umuntu agafashwa n'indirimbo uri kuririmba bigatuma izo ndirimbo zimukora ku mutima akagukoreraho iki umugisha akaguha amafaranga arenze ayo wamusabye abahanzi rero abavugabutumwa abapasiteri n'abandi bantu basaba ngo babasengere bagashaka gushyiraho igiciro ikiguzi ibyo bintu ni ukugurisha impano y'Imana kandi barayiherewe iki ubuntu impamvu bivuga kugurishwa ni iki biba byabaye ikiguzi kandi hari abantu baciriritse bo hasi badafite amafaranga bakeneye ubwo butumwa buri mu ndirimbo bakeneye ubwo butumwa buri mu ijambo bakeneye ko basengera bakagirirwa neza umbwire Yesu yaza guca amafaranga bari kumuha amafaranga yo kugira ngo agusengere bari kumuha amafaranga yo kugira ngo akubwire ubutumwa bwiza bari kumuha amafaranga yo kugira ngo Yesu yemere gupfa ku musaraba ni mafaranga ki bari kumuhereza bishaka kuvuga yuko dukeneye kuvuga ubutumwa mu ndirimbo mu ijambo ry'Imana gusengera abantu b'Imana bakabohoka bakakira indwara bagakira bagakira bubata bwa Satani tutabitewe n'ibiguzi bagera gute baduhereza niba dukuriki nago nzaguca amafaranga ngo kugira ngo usengere urama ya mafaranga cyakoza niwumva ko ukwiriye gushyigikira ivuga butumwa nkora nkaba mvuga ukuri ukaba wumva ukuri mvuga ukwiye kugera kure kukagera ku isi yose nkagumya ngo rushaho kugera kuraje wanshyigikira ariko utabitewe nuko nguciye ikiguzi nabandi bose bakagendera kuri icyo kintu hari abantu benshi twatangiranye ivuga butumwa Evode baguze amamodoka baraguze kubera iki bayaguze nyine kubera ko ubutumwa bavuga abahanuzi bavuga butandukanye n'ikintu kuri iyo uvuga ukuri ahanini iyo uvuga ukuri ahanini simvuze ko abantu bafite amamodoka bose batubuye batubuye ahubwo iyo ushaka kugira ngo ubone ubutunzi waratangiye uno murimo hazamo ubu hari ijambo ry'Imana twabwiriza nitugira amahoro kuri telefone bakagerwa baduhamagara mukozi w'Imana mukozi w'Imana kubera iki hari byirari ryabo ariko ibyo si by'Imana dushakaho Imana ishaka ko tuvuga ukuri kwayo nk'uko turi Yesu yaravuze ngo nibabanga ni muzababare ahubwo muzishime ku ingarano zanya n'inyishye kuko nange ntago bankunze igituma rero tugira abanzi benshi bakatwanga nuko tuvuga ukuri kandi ukuri tuvuga kurabajya gusa igihe kizagera kandi kirasohoye ko abantu bagomba gukunda ukuri cya kinyoma kikajya hasi kigatsikamirwa ndumva ibyo naniteguye ko tuganira ari ibyo hari ikibazo ushaka kumbaza na gusubiza nta kibazo ntekereza ko twabisobanuye ku buryo buhagije yego buri abantu nibo baza ahubwo bazatubwira uko niba bemeranya nawe yego nuko gusosoreje gukanuvuga uti abantu ntago bakunze ukuri yego kandi koko birashoboka abantu badashobora badakunze ukuri hari yego kubera kwigishwa ikinyoma igihe kinini abantu benshi basa nkaho bakunda ibintu bivuzweho n'abantu benshi bakabihurira ari benshi ikinyoma iyo kivuzwe cyane ntabwo bivuze ariko kuri ahubwo ukuri kuri mundi ntabwo guca muziko ni gushye niko umunyarwanda yavuze guca muziko ni gushye bikajyana n'ijambo rivuga ngo nuca mu mazi naza gutema nuca mu rero n'uzashya ariko ukuri nyirizina iyo ukumvishe kurakubatura kuraguhindura kurakuyobora ukazakugeza mu bwami bw'Imana ariko abantu benshi nabo impamvu badakunda ukuri ni iki nuko ari ab'umubiri uzibona abantu bakeneye inyigisho zibabwira ko babonye akazi babonye imodoka babonye amazu n'abanyamubiri abayoborwa n'umwuka ababaye icyaremwe gishya bakabyarwa n'umwuka abo nibo bakeneye inyigisho z'umwuka za zindi z'ukuri niyo mpamvu rero abenshi n'abanyamubiri nayo mpamvu bakunda bigisha b'abanyamubiri bigisha uburyo Imana itanga ibiryo ubundi uvuze ngo Imana itanga ibiryo abatayifite bo ntibajya oya abatayifite ntibajya umuntu akwiriye kwigisha imyaka 5 10 yigisha ko Imana itanga ibiryo ubuse umupfuma azavuga ngo iki umupfuma azavuga ngo iki abakorera Satani se bo bazavuga ngo iki abadasenga se bo bafite ama stock birwa nabimenya bazihimbwa zabo bo bazavuga ngo iki niwe azava ko bafite Imana kuturusha ubutumwa dukwiriye kwigisha nuko tukwiriye kwigisha Kristo wabambwe akazuka tukigisha imbaraga zamuzuye hari ikiganiro kivuga imbaraga zazuye Yesu Kristo Imana nidufasha tuzagikora Imana iguhe umugisha vore reka ngushimire kandi nshimire n'abadukurikiye umuntu utari bwemere utari utemeranya nawe akaba ashaka kuguhugura yego arakubona gute 0 7 8 51 55 52 gusa nyine ushaka nyine kutubaza ikibazo wahamagara kuri izo nimero cyangwa se mukaduhugura nabyo tuba tubikeneye tukamenya amakosa twakoze ubutaha tukayakosora reka dusenge Imana dusoza kandi mwakoze kubana natwe uri data mwiza uri Imana uri umubyeyi mwiza udukunda kandi twita ku manywa n'ijoro icyubahiro n'igikomeze kuba icyawe dukoretse ijambo ry'Imana tubwirije wadushoboje turagushimiye
umwuka wera nariherekeze rigira ububasha mu mitima y'abadufuteza amatwi ubane natwe mu ijambo nyiningabo imana ibyo ushaka n'ibyo ushima abore by'ijambo ryawe rikora tubisabye imana ni mu izina rya Yesu Kristo amina.